bitewe n'ihindagurika ry'ikirere hano muri kano gace hakunda kugwa imvura nyinshi igatera isuri kandi iyo suri yangiza amashuri yacu tukabura ahantu twigira maze kubona icyo kibazo cy'isuri nashishikarije bagenzi banjye maze dutera ibiti bigabanya isuri yari yugarije ikigo cyacu kubera ko twamenye ukuntu twabungabunga ibidukikije ubu twateye ibiti none ubungubu iyo imvura iguye ibiti byacu twabiteye bimeze neza bifata ubutaka bikagabanya isuri igihe kirageze kugira ngo abakuru n'abato dushyire hamwe mu kubungabunga isi n'abayituye.